Reka tubasuhuze twongere kandi babwire ko tunejejwe no kubana namwe muri uyu mwanya w'ikiganiro Impamba y'Ubumenyi, ikiganiro cyanyu, ikiganiro twakiramo abanditsi, ikiganiro twakiramo abasomyi b'ibitabo. No muri uyu mwanya turi kumwe n'umwanditsi, ariko turi kumwe n'igitabo cye, nawe birumvikana ntabwo twamuhamagaye wenyine. Igitabo yise Yanyeretse urukundo ntwara umutima, ni Bucyabungura ubwenge Gaspard. Kaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Muri iki gitabo cyawe umuntu asomye arasangamo abanyabikomere, umuntu ahita abibona. Urwo rukundo abandi baberetse n'abanyabikomere. Urashaka kusoma yumva iki? N'abakomeretse ushaka kuvugira, n'ababafasha ushaka kuvugaho, ni iki muri ibyo byombi? Murakoze cyane. Abanyabikomere bavuga muri kino gitabo si na bakeya, ahubwo ni benshi. Ni hafi ya bose. Hafi ya bose. Icyo nshaka gukora nk'umwanditsi, ubutumwa nshaka gutanga buri mu mpande eshatu. Hari abakomeretse, hari ababakomerekeje, hari nabo babana nabo. Icya mbere, ababakomerekeje baba baragize uruhare mu buzima bwa bano bantu, bakabatera ibikomere babizi cyangwa batabizi. Intambwe yabo ni ukubasanga, ni ukubomora, ni ukubafasha kugira ngo indi minsi ikurikiyeho bayitekereze nk'iminsi yo kubereka urukundo. Kuko urukundo ruba rwarabuze mu gihe cyabanje bigatuma bakomereka, rushobora kuboneka umuntu akaba mu buzima busigaye aguwe neza. Icya kabiri, abakomeretse nabo hari uruhare rwabo gutekereza ku byatambutse, bakabyibandaho, bakabiha umwanya. Birabagora, birabarushya. Ni nko gukurura ibintu bidashobora gutuma barenga umutaru. Nyamara kubihanga amaso birashoboka, ariko nanone kutabihanga amaso, kutabiha umwanya munini, nabyo byakunda bagakomeza urugendo. Ikindi, ababana nabo, buriya umuntu ubana n'undi afite uruhare runini mu buzima bwe bwa buri munsi. Kumufasha gukira ibikomere yamubwiye cyangwa atamubwiye, yamweretse cyangwa atamweretse, ni byiza. Hari umwe wavuze ngo aho kugira ngo utinde kuwagukomerekeje, uzatinde kuwagufashije kubana n'icyo gikomere, cyangwa se wagufashije kubana nacyo. Ngo ubwo ubutumwa buri muri iki gitabo kuri abo bantu uko ari batatu. Uhera ku nkuru y'uwatewe inda akiri muto mu mashuri yisumbuye, uyimuteye aramutererana, hanyuma aza kugira mugenzi we baganira barahuriye mu buzima busanzwe, ariko ukumva yakomeretse ku buryo amubwira ngo ntukambwire iby'abagabo, sinshaka no kubyumva. Tuganira ibindi ibyo byihorere. Batuganira ibindi ibyo byihorere, bo bakira bati igikomere niba ugiye gukora wowe bati ibyo bintu sigaho. Nibyo. Ubu buhamya bwa bano badamu babiri baganiraga, nahinduye amazina yabo nyine nk'umwanditsi kubera impamvu zo kugira ngo umuntu wamaye ubuhamya atazisanga naramushyize hanze. Ni ibyabaye koko. Umwana yigaga mu ishuri afite amasomo ananirwa, mugenzi we akamufasha, ariko mu by'ukuri akamufasha adagamije kumutegurira ubuzima bwiza bw'ejo hazaza yarangije amashuri, ahubwo akamufasha anashyiramo ingeso mbi z'ubusambanyi. Aza kumutera inda, bimwicira ubuzima, ava mu ishuri, kandi uwamufashaga nawe ntiyabasha kumufasha muri babandi navuze bo kuba babana. Yagombaga kumufasha, ntiyamufasha, kugeza igihe uriya mwana n'ababyeyi bamujugunya, kugeza ubwo abaho nabi. Nyina igikomere yatewe n'umwana nawe kimubuza kumwakira, ariko Imana ni nziza. Aza kubona uburyo yiga imyuga, ndetse aza no kujya mu mujyi, birashoboka ko wari umujyi wa Kigali, abaho neza. Ubwo rero baganiraga ni umudamu wo mu gipangu acumbitsemo. Ubuzima bwe busa n'ubwabaye nk'ubwo ngubwo, ariko bwo uwamufashije yamufashije nk'imfura, atamugamijeho kumushakaho ibyaha, kumwishimishamo, aza no kumubera umugabo.
bafite umuryango mwiza, nyamara si umuryango mwiza wabo ubwabo gusa, ahubwo bafite n'umuryango ufasha abandi gukira ibikomere. Niho rero uriya mudamu yamubwiraga ati mbwira ndagufasha. Mu by'ukuri reka mbwire unteze amatwi unambona muri kino kiganiro yuko gukira ibikomere hari intambwe yo kubiganira n'umuntu wizewe. Njya nkunda kubwira abantu ni buriya uku nguku dufite amatsinda yandi tubamo, abasenga bakagira aho basengera, buriya hari abantu babizerwa, aba bantu b'abakozi b'Imana, abapasitoro, abapadiri, abashehe n'abandi. Burya umuntu akwiye kumusanga akamubwira ati dore mfasha, akamufasha kuko baba barabihuguriwe. Kandi uretse nabo no mu miryango harimo abantu b'inyangamugayo bakibasha gufasha abantu, ariko guceceka ibintu niho bizabyara ingaruka zindi zishobora no kugorana n'abaganga bakaba batazishobora. Yantwaye umutima, yanyerutse urukundo antwara umutima ku kibazo cy'ubwo buhamya bwabo babiri, kuko wagiye utanga ubuhamya buri muntu aganyira undi, hari abagore harimo abagabo, ariko tutarava kuri abo ngabo, ubu ngubu abadukurikiye harimo abana koko biga, bitangira ari ubufasha, gufasha umuntu, iri somo rirakundanira, uzajya uza ndi gusobanurire, umwe yabigiriyemo ingorane undi ntiyazigiriramo. Ese ubwo ni ukuvuga ko ari 50% kuri wowe mu ishusho yawe? Ntabwo ari 50%, ahubwo babitinyuke kuri 50%, babitinye kuri 50%. Ntibabitinywe kuri 50%, ntibanabitinye kuri 50%, ahubwo umuntu narebe niba umuntu atangiye gusa no kujyana mu bigaragara nko kukwishimisha aho kukujyana mu byaha, hita utinya 99%. Kamwe ukamusigire kuko wenda yahinduka, kuko arakwicira ubuzima mu buryo kubusana bitakoroha. Ariko nanone mu by'ukuri abadukurikiye muri kino kiganiro, urubyiruko ni naho nahereye kino kiganiro kugira ngo nereke urubyiruko tuzakomezanye kugera ku buhamya bwa nyuma bw'umugore n'umugabo barimo, nibamenye yuko ubusambanyi ni bubi, ubusambanyi burica, ubusambanyi burangiza, kandi gukundana so gusambana. Iki kiganiro turimo gifasha umuntu urimo twumva yuko akwiye kwirinda ibyamwicira umubiri kandi bikamwangiriza n'ubugingo. Reka mvuge ngo aba bantu babiri baramfashije nanjye mu gihe naganiraga nabo, ariko cyane cyane mfashwa n'uyu musore mwiza wafashije mugenzi we akamugeza ku rwego ngo yabaga uwa kabiri, kandi yari afite mu by'ukuri ikibazo, ariko akaza no kumubona nk'uwamubera umufasha, babyarana bakora umuryango. Aba rero nibo dushaka, aba nibo ndimo mbwira, kuko no mudamu yageze ukavuga ngo yanyeretse urukundo aranyigisha bituma ntwara umutima, anambajije ku bana nemera ntazuyaje, bafite umuryango mwiza. Bafite umuryango mwiza. Icyo ni icyiciro ntari buveho ntakubajije icyo wanditse kijyanye n'uriya we wafashijwe ariko akononwa akanononekara, nubwo yaje kugira umugira neza akamwitaho, akamujyana mu ishuri, akamurihira, nawe wamutwaye umutima, kuko noneho yarabonye urukundo nyarukundo utagamije kugira nabi. Ariko nanone muri mwana wavutse aramubaza ati data ninde, akamubwira ngo mbabarira ntunsubize inyuma. Yego. Nawe ukandika uti ariko uyu mwana afite uburenganzira bwo kumenya se. Ubu burenganzira n'igikomere birahurira hehe? Erega ubu hari abadukurikiye ari izo mpaka bafite. Igikomere cy'umubyeyi asa n'uri mu kirago umwana aramubaza ati ko abandi bana bafite ba papa babasura ku ishuri, jyewe papa arihe? Undi papa aramuzi, se w'uwo mwana aramuzi, ariko ntashaka kumubwira kuko aratekereza ko ibyo yamukoreye birimo ubugome, none arashaka no gushyira ubugome muri wa mwana, ariko ntabwo ari byo. Yagombye kumubwira ati papa wawe n'uyu, kuko afite uburenganzira bwo kumenya papa. Kandi uriya mugabo nawe afite inshingano zo kumenya umwana we nubwo baba batabana, akamwitaho uko ashoboye, ariko ntibatume umwana agira igikomere ngo ibikomere bive ku bana bizagere ku bandi bana, ibikomere bibe umurage. Ni byiza rero yuko abantu banamenya uburenganzira bw'abandi, kandi abantu bakamenya n'inshingano zabo, kugira ngo mu burenganzira umuntu agomba bunajyane n'inshingano natwe tumugombaho. Umubyeyi ukomerekejwe n'uko umwana atitwaye uko yifuzaga,
nk'uko umubyeyi w'uriya mukobwa watewe inda byandika mu gitabo ukavuga ngo nabo baramutaye baramutererana arirya arimara. Umubyeyi ukomerekejwe n'uko umwana amuciye intege wavurwa n'andi akira ati, uyu mubyeyi gukira kwe yakizwa n'abamukikije nk'uko nabivuze, kuko buriya umuntu ibyo ari byo byose aba mu muryango. Hari umuryango mugari, hakaba n'umuryango wegeranye cyangwa se umuryango muto. Rero uyu mubyeyi mu gihe afite ikibazo ashobora kuganira n'abandi babyeyi, kuko tuba ababyeyi hari abandi babaye ababyeyi, kandi tuba abana hari abandi babaye abana. Noneho muri zino nama niho abasha kumenya ati iki nagikora cyangwa se iki sinagikora. Mu by'ukuri bano babyeyi bahemukiye uriya mwana bituma agira ubuzima bubi. Imana yugira neza yaje kumutabara, aragaruka aba umugore mwiza, ariko ubundi bari bamuhemukiye. Rero ababyeyi mutureba mutwumva, ni byiza kumenya ko umwana ashobora kugira imyitwarire mibi, ariko hari umuryango mugari ushobora kumugufasha. Bamubyinirire? Ntabwo ari ukumubyinirira, kumukosoza urukundo, kumuhanana urukundo, kuba bashobora kumwegera, ndetse byakwanga nkaba namwohereza iwawe, nyamuneka mfashe uno mwana umumbwirire, hanyuma wowe ukamufasha mu buryo unamenya impamvu. Wenda agiye nahise nshyiraho igitsure nk'umubyeyi we, ntabwo nabashije kumenya impamvu nyabyo bimutera. Noneho narangiza wamfasha tukamenya ubundi ibyo bita ikigare, kuko ni nacyo cyamugije uriya mwana. Twakimukiza dute kugira ngo abashe kujya mu itsinda ryiza, muri gurupe nziza yamufasha. Mu kiganiro washyize hagati y'abantu bagiye gukora amatsinda y'abantu babiri, buri wese avuga ibyamufashije n'ibyamushenye, ku rupapuro rwa 24 umwe mu bakomeretse wakomerekeye mu rukundo yaravuze ngo umuntu wese unzanyeho amateshwa ngo arankunda numva nteye umujinya, mba numva ntoneka. Uwatonekariye mu rukundo azamenya urukundo ruzima bigenze biti? Njya nkunda kubivuga ko igikomere cy'urukundo kivurwa n'urundi, kandi hariho mu by'ukuri udukunda kurusha uko abantu badukunda. Erega iki gitabo buriya hafi nka 80% ni ivugabutumwa. Rero abankunda kubabwira ngo Yesu aragukunda, Imana iragukunda, kandi igiguhuza n'abantu bandi bagukunda. Mu by'ukuri uwakomerekejwe n'umusore runaka cyangwa umugabo runaka, ariko hari undi ku ruhande wamwomura icyo gikomere mu rukundo nyarwo, mu rukundo ruzira uburyarya, mu rukundo rwamufasha. Kuko hari abo nzi nabonye mu bindi bitabo nabanje kwandikamo, nagiye mbona bagiye baba mu bikomere ariko bakaza kwemera kugororoka, bagorowe n'inama z'abandi, bakaza kubona urukundo kandi bakarwishimira, ndetse noneho imitima yabo ikanezerwa urukundo rukurikira urukundo rwabazaniye igikomere. Ariko mu gitabo cyawe usoza ubuhamya bw'abo babiri, uyu muntu wavuze ngo mba numva bambwira amateshwa. Umuntu wenda yatekereza ati uba warasize utubwiye ko noneho yageze aho agakira igikomere agashaka. Wagarukiye aho? Nagarukiye aho nko gutera amatsiko mu bindi bikurikiraho, ariko mu by'ukuri kandi atari uko batamurambagiza cyane, ubu yarafite n'abamurambagiza banameze neza, kuko wumva harimo abantu banafite n'ibinyabiziga, ndetse banamubwiye bati niba ukomeje kwigira gutyo twe tuzakugirira nabi, basa n'abamukanga ndetse bakanabegera. Ariko mu by'ukuri abyita amateshwa kubera ko we ntiyari yararebye hirya wa wundi wamukomerekeje ngo ajye amureba amusesengure, namubwira ati dukate hano muri kano gakoridoro karimo umwijima, ngo amenye ate ariko aranjyana muri kariya gakoridoro gute. We gusa yagenze mu cyizere cy'urukundo, hanyuma aza gusanga rero ntibyabaye uko yabitekerezaga. Noneho agatekereza ngo abantu bose bameze nk'uriya, nyamara abantu bose ntibameze nk'uriya. Hari abantu beza bashobora kuba bafasha umuntu kuva mu bikomere no gukira ibikomere. Uwo ni uwo mu busore n'ubukumi. Ujya ku bagore babiri nabo bavugaho. Yego. Uvuga ku bagore babiri, uvuga nabo ukuntu batwawe umutima n'abandi bagabo. Yego. Ariko umuntu asoma igitabo cyawe agasanga ni udukorwa duto, ariko tugeraho tukatangira kubuza umuntu gusinzira.
umwe aravuga ngo azinduka ajya mu mirimo, aho anyura hateye ubwoba, ngo umugabo arabwiye ngo ntukankangure. Nyuma ngo ahura n'ujya muri Nibature mu masengesho ya burakeye, we ngo yemeza kujya amuherekeza akamurenza aho hantu habi. Ibyo biza kumutwara umutima. Ibyo byatwara umutima. Urakoze cyane kumbaza kino kibazo. Uyu niwo mutima wa kino gitabo. Utu dukorwa duto cyane bano badamu baganira, ni udukorwa dukeneye, abantu dukeneye kubona, ni udukorwa cyangwa se mvuge ngo ni ibikorwa, kuko nubwo ari duto cyane mu maso tubona no mu mvugo, ariko mu by'ukuri ibikorwa binini. Uyu mudamu yari akeneye umuntu umugendesha cyangwa se umuntu umunyuza aho hantu iminota 10 yonyine, ariko mu by'ukuri ntibyakundaga ku mugabo we kubera impamvu z'uko wenda ntatekereza ko ari ngombwa, aratekereza ko ni mukuru ntacyo yaba n'iki byose, ariko we arihangana akagenda kuko agomba kujya mu kazi. Ariko nyuma aza kubona uhamunyuza, umutima ugatekana, akagera ku modoka ntabwo bafite, akumva ari amahoro. Hanyuma hari naho yamuhaye ngo amazi, bituma amazi yicaye mu rusengero aho kugira ngo akurikire umwigisha, atekereza ko umuntu ngo yamuhaye amazi. Mu by'ukuri imitima suko yoroshye, ariko ibikorwa bitoya byivugira urukundo bwabyo bishobora gutera umugore gutekereza kumukorera utwo dukorwa. Mu by'ukuri suko binaniranye ku mugabo, ntibinaniranye kubikorera umugore we, kumusuhuza. Hari igihe njya ntekereza nkavuga ngo umugabo ajya muri restaurant akarya, yarangiza akabwira uwamuserivye ati urakoze, byari biryoshye. Ariko kubibwira umudamu nawe ngo yishime ko cyagiye yamaze ateka agira gute, bikananirana. Nyamara iryo jambo ridatwaye n'amasegonda 3 rikananirana. Mu by'ukuri ni byiza ko ibikorwa bitoya abashakanye tubitekerezaho. Nanjye narashakanye, reka mbivuge, tubitekerezaho tukamenya ngo uyu muntu arankeneye muri uno mwanya, si igikorwa kinini, ni igikorwa gito. Ibikorwa byivugira. Undi nawe rero yatwawe, ibitekerezo bye byagiye kubera umuntu wamufashije mu gihe yari arwaye grippe, akamaza atese wariye. Ibi byagombye kuba bibazwa n'umugabo we, ese waramutse ute, grippe imeze gute? Ariko urumva ko tujya mu bindi tukibagirwa ibyangombwa byo kubanza gusuhuza abo twashakanye. Umeze ute, grippe yakuramukije ite, ese wabashije kunywa icyayi, ese byagenze? Byaba na ngombwa ukaba wagira icyo umuzanira, si ngombwa yuko ubiteka niba utabizi, ariko wabitetse nibura abiguhereza ubimuzanira, umubwira uti gerageza. Kuko icyo umugore we yagizeho ibibazo nuko yabwiraga ati gerageza, inzara itakwica, gerageza, grippe ikeneye yuko urya utubuto, ibintu nk'ibyo. Rero biradukeneye, bimutwara umutima. Byamutwaye umutima kuko n'ubuhamya bwe kandi n'ubuhamya bw'ukuri. Ariko yageze kure kuko mu gitabo cyawe ugaragaza ko yageze ubwo arara kuri WhatsApp bacatinga mu mvugo y'ubu. Bacatinga nibyo. Kuko kandi nabyo byatangira ahantu horoshye, kuko urumva yageze mu rugo, aramubaza atese ko nasize urwaye grippe, wabashije noneho kurya, wagize ubushake bwo kurya? Undi ati byananiye. Atangira kumwenda ndatirya kubera impamvu runaka. Mu by'ukuri urebye buno buhamya bwa bano bagore uko ari babiri, abagabo baberetse urukundo, babakoreye ibyo bikorwa bito, nta nirari bari babafitiye, no mu gitabo ntihagaragaramo na gatoya. Ariko bano bagore bo kubera ko suko bafite imitima yoroshye, ahubwo nuko ari ibintu byisubiramo, nyamara bikisubiramo, uwari ukwiye nawe kuba bikora ntabikore, ntamenye ko ari na ngombwa. Urumva haravuga ati jewe niyo amamagaye kuri telefone uba wumva arangaye, hakambaza amagambo 2 gusa, nyamara undi we arananyinginga ati wakwihanganya ukarya. Bagabo mureke twinginga abagore bacu bajye barya. Yego, ariko se umuntu usoma iki gitabo cyangwa n'uzagisomana nyuma y'iki kiganiro akabona abagabo bitaye ku bagore batari ababo, nubwo bari mu tubazo cyangwa se mu bibazo, ni n'utuntu dutoya, si n'ibibazo binini, ariko bikaza kurangira aba bagore bo batwawe umutima. Yego, uko n'abagabo nabo mu kindi gice nabo urabavugaho cyane, nabo urabavugaho, nubwo uvuga uti ariko ntarari ririmo, koko nusoma hagati y'imirongo ntarya abonamo. Ntaririmo. Aba bagabo ntibari mu guha serivisi abo bagore kubera ko babararikiye rwose. Ariko uzi amahane n'amakimbirane
bishingiye kuri yandebeye neza umugore, yamuvuze neza, nabwo ugasanga bigiye kuba intambara. Urashaka ko ubutumwa bubuhe kuzasoma, kuko hari abavuga bati ninita ku mugore w'abandi akankururukaho bizaba ikibazo, ninita ku mugabo w'abandi akankururukaho bizaba ikibazo, mu rugo bitangire ari amahane, gufuha n'ibindi. Kugirira neza undi byatuma hatazamo irari, byatuma adatwarwa umutima, ko niko wabyise, kandi uranawushushanya mu ibara rihita ribonwa na buri wese. Yagarukira hehe? Kuko hari ababura imbago. Mu by'ukuri ni byiza kumenya aho umuntu akwiye kuvana n'aho akwiye kugeza ku mugore utari we no ku mugabo utari uwe. Ubutumwa ntangamo hano ni ubuhe? Ni ukugira ngo abagabo tumenye yuko ibi bikorwa bito dukeneye kubikorera abagore bacu, n'abagore bamenye ko bino bikorwa bito bakeneye kubikorera abagabo babo. Ariko nanone umugabo amenye yuko uyu mugore atari uwe, amufashe mu rwego rwo kumufasha, ku mibare yo kumufasha ye yo kugeza ubwo ashobora kumutekerezaho ijoro ryose cyangwa kumutekerezaho amanywa yose. Hanyuma none umugore nawe niba ari icyo ashobora gufasha umugabo utari uwe, namufashe mu rwego rw'urukundo rusanzwe, agape, ku bashobora kumva urwo rukundo rudafite imishinga yindi y'izindi nyungu zisanzwe. None bavuga ati aha niho ngeza, aha ngaha hakomeza umugore we, aha niho ngeza, ahandi hakomeza umugabo we. Ariko ibikorwa bitoya bivuga urukundo tubigaragaze mu ngo zacu, tubigaragaze mu rukundo dukundana. Abagabo babiri baganirira mu kabari, yego, harimo umurokore cyane, igitabo cyawe uko kivuga ni umurokore rwose. Ariko ikibazo kinini gituma adakemura ikibazo, kinatuma aganyira mugenzi we, kinatuma yihangana, gituma abayeho nabi pe, kurikije uko wabyanditse. Aravuga terega ati naragowe, atari ku bungu ndigengesera kugira ngo itorero cyangwa idini ritanshyira inyuma. Iyi ikwiye kuba impamvu yatuma uba mu muriro. Ntabwo yari impamvu yatuma none kuki wayanditse? Nibwira ko umushyira mu kanwa ariya magambo washakaga iki? Nayanditse nk'ubuhamya bw'umuntu, nayanditse nk'ubuhamya bw'umuntu, kandi ibintu bibaho. Ni ukuvuga ko uno mugabo Soso niba we yarambwiye ati dore ukundi ibintu bimeze, ikiganiro cyabo kikerekana ko hari aho agera agasa n'ufurena cyangwa n'utarenga aho ageze kubera impamvu z'idini, ariko aracyafite ibyiringiro yuko ubwo umugore waba muri korari, ubwo umugore we nubwo amusuzugura, nubwo atamuha agaciro nk'umugabo, aracyafite ibyiringiro ko hari ibintu bishobora gukemuka, cyane cyane kuko hari abarimo bamufasha. Ngarutse kuri wa muryango mugari, itorero rye ririmo riramufasha, murumuna w'umugore w'uhaba arimo aramufasha, ababyeyi b'umugore barimo baramufasha. We rero ntabwo ashaka ko birenga aho ngaho. Ni nayo mpamvu mu magambo ye nubwo avuga ati naragowe, ariko aracyafite ibyiringiro ku bantu, ariko aracyafite n'ibyiringiro ku Mana. Ubutumwa nshaka gutanga hano rero ni uko abantu twoye kuba beza turi mu kiliziya cyangwa mu rusengero cyangwa mu musigiti, ariko tube beza no mu rugo. Hariho ngo wigeze kuganira n'umugore ngo aramubwira ati ariko ubibona gute iyo ndi mu rusengero ndimo nigisha? Umugore aramubwira ati umva, iyo wigisha mbona twagombye kuba twibera hariya kuri aritari, ubu uri umugabo mwiza w'igitangaza. Ariko ubutumwa mfitemo hano nakuye kuri ubu buhamya bw'abano bagabo ni uko tube beza mu kiliziya no mu rusengero no mu musigiti, ariko tube beza kurushaho mu ngo iwacu, tubera abagore n'abagabo bacu beza. Twoye kubakorera iyicarubozo niturangiza tujye kubwiriza cyangwa tujye kuririmba, twoye kubakorera iyicarubozo niturangiza tujye kudiyakona cyangwa se gusari cyangwa se guhereza. Ni iki ngiki ni ubu butumwa bw'abano bagabo. Ariko mugenzi we akamubwira ati uwo mugore wananiye pasitori akananira uwo muryango mugari wakomeje kuvuga ngo nufasha abantu. Yego. Ese wa mugani kuko yaramubwiye ati ariko mbona pasitori aho riwanyu yajyaga aza buri gihe muramo, ntabwo mubimubwira ati none se ugira ngo abaje mu minsi mikuru si icyo nyine abajeho. Abo bantu bananiye abo bashinzwe mu bya roho bakananira n'aba bayobozi basanzwe b'inzego z'ibanze, ubwo aho ngaho baba bari bufashwe nande nyuma. Mu by'ukuri uko hari wavuze ati ngewe ndi muri gahunda yo kuzatandukana nawe. Yego. Ariko mugenzi we nabwo ati yewe ati nabyo ntugire ngo ni igisubizo. Yego. None bizagenda bite? Reka mbanze kuri uyu nguyu utarumva inama z'umuyobozi umuyobora mu by'idini
ndetse n'abamubyara ku mubiri ndetse n'abaturanyi ntitwamuta. Haracyari ibyiringiro y'uko ejo n'ejo bundi yakumva ukuri. Mu buhamya bw'abantu bagabo nanashimye y'uko uno mugore nubwo bimeze gutyo aracyajya ngo muri korari akanasaba n'imyenda myinshi yewe. Birashoboka ko hari igihe yazakubitana na Roho Mutagatifu umwuka wera akavuga ati nyamara ibi bintu byari bikwiye guhinduka, kuko ngirira icyizere umuntu wese utarava mu mubiri biba bigishoboka, ariko uyu mwanya byashoboka kuko nibura yumvise yuko atari byiza. Ariko akwiye kuba kiba muri korari ko pastor yagiyeyo agasanga bararwana barashinjanya udufuti tutanafashe ibintu. Oya, ntabwo ari bitoya nkurikije igitabo cyawe uko bivugamo. Akwiye kuba kibamo. Uruhande rumwe yaguye kubabamo, urundi yagombye kuba abayeretse gatoya. Ikibazo rega nuko watumva ko ari bibi. Buriya n'umuyobozi wakora aramutse avuga ati buretse gatoya yatera impaka avuga ati wowe urandenganya uri umunyamatiku ugize gute. Ariko kuba kirimo byagombye kumufasha muri ya masengesho, muri kwa kuririmba, muri kwa guki, muri kwa kubwira abandi nawe akibwira. Ariko nanone yagombye kuba avuga ati ubwo umugabo wanjye hari ibyo anyereka ntaratunganya, reka mbanze ntunganye gatoya, ntunganyirizwe inyuma gato ngarukemo. Nanone ariko hari igihe urubingo rusa n'urunyeganyega iyo ruvunitse bibyara ibindi bibazo. Kuba rero yaba akirimo haracyariho ibyiringiro by'uko ibintu byakosoka. Ngira icyizere ko byakosoka. Ntacyo mfa n'icyizere. Yanyeretse urukundo ntwara umutima. Umwanditsi ni Bucyabungura ubwenge Gaspard. Turagana ku musozo w'ikiganiro, harimo ubuhamya bwinshi n'ubundi hano turarikira abantu kwisomera, kwishakira ibitabo. Nibyo byiza kuruta kuvuga ngo ni mu bitubwire ngo none se nta zindi nkuru zirimo nyinshi, kandi nge narazisomye ariko nakurarikira kuzisomera. Ahubwo Gaspard, harimo amaganya y'abahemukiwe, ariko kandi bakanagaruka batari ko nubwo runaka yahemukiye hari undi ku ruhande unyereka urukundo, ndetse byaranantwaye ntibyashoboka. Ubwo narabyibajije, reka ngikubaze, urukundo no kugirira impuhwe uri mu ngorane kuki birimo kuva ku wundi utari uwo babana? Hano harimo ubuhamya bwinshi bw'abantu beretswe urukundo n'abandi babakomerekeje. Nibyo kandi koko dusa n'abaremye muri ubwo buryo. Hari n'uwakomerekeje nawe wisubiraho ariko avuye muri gereza. Aho rero uyu musore rwose nawe yarashimishije kuko aravuga ati ibyo byose numviye abandi ndamukomeretsa, ariko kuko yakomeje kunyereka urukundo ubu numva naramugarukiye. Ariko igikwiriye nk'umwanditsi numva ubuhamya narangiza ngatanga umwanzuro. Umwanzuro wawe ni uwuhe rero? Umwanzuro nkunda gutanga kuri buri buhamya shingira kuri Bibiliya. Ubundi imbabazi ziruta ibitambo, imbabazi ni nziza, kubabarira birabohora, kubera bituma umuntu ajya imbere. Kandi ikindi gusaba imbabazi ni byiza, kuko iyo usabye umuntu imbabazi uba umwomoye kabiri nawe kandi uba wiyomoye. Ni naho nkunda gusoreza kuri buri buhamya mvuga ngo nyamara aba bakoze ibi ntibari bakwiye kubikora, ahubwo bari bakwiye gukora ibi n'ibi ishingiye ku mpamvu izi n'izi, ku bandi banditsi cyangwa se shingiye kuri Bibiliya. Ukabohereza no ku Yesu ukababwira ngo we. Aho niho rero nashatse kubereka yuko uwe niwe uruhura imitima yose irushye, niwe ubasha komora ibikomere mu buryo budasubirwaho. Ni nayo mpamvu kuri buri buhamya ngenda avuga ngo dore uko Bibiliya bivuga, dore uko Yesu abivuga, dore uko Yesu abiteganya kuri wowe. Kizaboneka hehe ku bagishaka? Iki gitabo rero kugeza ubu kuko cyasohotse ejo kiboneka kuri library Inkuru Nziza mu mujyi, ariko ahandi bizagenda biboneka bashobora kugenda babibona bikurikije uko bigenda bigera mu mpande zitandukanye. Nimero yawe wayibaha ariko? Murakoze cyane. Wakenera kumamagara cyane kuko si ukwandika gusa, mfasha n'abantu mu bibazo birebana n'ibyo by'ibikomere n'iki. Ni 07 83 7 8 064 07 88 87 hanyuma 80 Arakoze cyane Bucyabungura ubwenge Gaspard. Ibindi wamwibariza, ariko igitabo nicyo twaganiriyeho, ibindi wakenera kumubaza n'ibyawe
kuri iki gitabo bibaye byiza wakwisomera, harimo byinshi, ariko nanone urarebe niba utararangaye hakaba hari abandi barimo gutwara umutima wawe, ariko n'uwo bawutwaye agaruki kuko ntibyemewe. Murakoze, mugire ibihe byiza.